Hashize igihe kinini bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango bavuga yuko ngo hari kampani yanje muri aka karere ijya mu ngo z'abaturage maze ikazana inkari z'abagore batwite maze ngo ikazitwara, ariko bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Ruhango ngo bikabatera impungenge iyi kampani zigatwara izi inkari z'abagore batwite bakibazaho bazijyana maze bikabayobera. Imwe mu midugudu umunyamakuru bitinti nuko twasanze bamwe mu baturage bari kwibaza byinshi ku by'iyi kampani z'ingo z'abaturage maze ikaka inkari z'abagore batwite, bakavuga yuko ngo bitumvikana ku buyobozi bw'akarere ka Ruhango ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge batarigeze byibuze bakora n'ubukangurambaga ngo bamenyeshwe iby'iyi kampani iza gufata inkari z'aba bagore bikomeje kubatera impungenge umunsi ku munsi. Iyi kampani tugeze tubimenyeshwa ngo tumenye ngo bimeze bite, mbese ni ukubyumva gutyo, mbese ko ngo haje umushinga ngo utwara inkari ngo z'abagore batwite, abaza bakavuga ngo ni inkari ngo bajyanye ngo, ariko ntidusobanukirwe ngo ni ibiki. Nta nama yabaye, nta inkari inkari banazirogera mperega banazirogera icyo ngicyo kuko bataza nk'uko habaye nk'inteko y'abaturage batubwiza ikiza cyabo cyangwa ikibi cyabo cyangwa icyo bagiye kuzikoresha bigura bakura ku ijari cyangwa ku njerekani yuzuye. Turi muganga abaza ati se muramushakira iki ngo twagira ngo tumuzanire ibikoresho, abaza ati se ibikoresho by'iki ngo byo kuzajya ushyiramo inkari, wongeye narababajije ati se amafaranga mutanga ntangahe, barambwira ngo ni ubushake ngo kereka baje tukaganira. Ndababwira ati ntago byakunda niba ari ubushake, ati ahubwo kereka niba hari amafaranga mutanga kuko numvise bavuga ngo mutanga 300, barambwira ngo kereka ku muntu ubishaka. Ndababwira ati se ubundi zikora iki ko numva ngo zifasha abagore babuze urubyaro, barambwira ngo ntago ari ibyo banga kunsobanurira icyo zikora. Aba baturage bifuza yuko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwagakwiye kubamenyesha iby'iyi kampani iza mu ngo z'abaturage maze igafata inkari z'abagore batwite maze ngo bakabana kora ubukangurambaga ngo bakaba babyumvisha bamwe mu baturage kuko ngo hafi ya bose muri bo baracyafite urujijo ku by'iyi kampani. Twe tukibaza se zo barazijyana aho bazijyanye nabo ntibagire icyo babaha, banyine twamenya icyo zigenda zigakora kandi bakagira n'akantu. Ese niba bazigura, ese niba bazijyana bati ntabwo tubizi namugiraho n'ingaruka kuko wenda rimwe na rimwe ntabwo bazi ibyo ari umuturage wenda basaze mu rugo aho ngaho batubwo utwite ubwo utwite turatwara inkari zawe. Navuze ngo n'ubundi nk'uko ibindi byose leta izana mu baturage bakabanza bagakoresha amanama tukamenya ngo ibintu bimeze gutya na gutya, n'ibindi niko byakagombye kugenda bakabimenyesha abaturage noneho tukamenya ikindi muri rusange ukatwigishije nk'umurenge hari ukabutubwira uti abagore batwite bakeneye ku murenge iyo nama ukayitangira hari muri rusange abagore ntazi bapfa gutaha. Oya, kereka muri rusange ari inama yabaye muri rusange ku bagore batwite ngo bigaragare ko hari ikintu batwite. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenza Alfonsina twamuheje ku by'uru rujijo abaturage bafite ku by'iyi kampani iza gufata inkari z'abagore batwite, ndetse tunamubaza nimba kuzitanga byaba ari agahato. Uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati icyo mperaho ni uko kampani yemewe na minisante natwigera mu karere kacu bereka ko yemerewe na minisante gukora mu gihugu cyacu. Kuba rero yaremerewe minisante, kuba n'ubuyobozi bw'akarere bwarayemereye gukora, nuko nta kibazo kiri mu mikorere yacyo. Impungenge abaturage bafite ubundi ntawe ugomba kuba umunyamuryango wayo atarasobanukirwa n'ibyo ikora ndetse ataranabasha kubyumva ngo abyakire. Mu bundi busanzwe leta y'u Rwanda ntiyemera ikintu kigurishwa kivuye mu mubiri w'umuntu, ariko bamwe mu baturage bavuga yuko ngo iyi kampani hari bamwe mu baturage igiha amafaranga kugira ngo abashe kubona inkari nyinshi, ariko nanone abaturage nanone bikabatera urujijo kubona batwara inkari z'umugore utwite maze bakazitwara. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu mudugudu wa Bumbogo mu ntara y'Amajyepfo.
ni mu mudugudu w'icyitegererezo wa Muhira mu murenge wa Rugerero mu kagari ka Muhira mu karere ka Rubavu. Hatujwe abaturage batishoboye barokotse Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 baturutse hirya no hino muri aka karere. Aba baturage barataka inzara n'ubukene bavuga ko batujwe muri uyu mudugudu badafite epfo na ruguru. Imibereho imeze nabi, urumva nawe umuntu udahinga, umuntu udacuruza, umuntu atagira akazi, imibereho ye iravunye. Benshi muri aba baturage ibageze mu zabukuru ku buryo kubona imbaraga zo gukora bibagora. Bavuga ko bajya gusaba akazi ibababona bakababwira ko bataba akazi. Uyu ni Kambogo Konsesa, ari mu kigero cy'imyaka 60, afite abana 5 n'umugabo. Mu myaka 4 tubayeho wari ugushakisha ubuzima, ariko abafite intege bajya gucishuro, ariko kandi abaturage bino ntibaduha inshuro, kuko bareba bagatinya ngo umuntu ntabwo yaba ari mu nzu imeze gutya ngo ujye kumwiriza umuhingisha mu murima cyangwa umubagaza mu murima wawe. Umunyamakuru wa BTN TV yahageze ahagana saa sita zo kuri uyu wa gatanu asanga bamaze guteka kawunga muri isafuriya. Mubona ni isafuriya byibuze yahaza abantu babiri gusa, nabwo baba barya cyane ntaho bashyira utuboga ngo ni udushayote barishije. Ni mu gihe basaranganyije ibyatekewe muri isafuriya ari abantu 5. Kagaburiye abantu 5 ni Imana itugenera. Umuturanyi we afite ubumuga kuko adafite urugingo rw'akaguru, na bavuga ko kubona ibibatunga ari ihurizo rikomeye mu gihe twasanze bamwe mu bana be bari kurira basaba ibyo kurya. Impamvu ubuzima mvuga ngo mfite ubuzima bubi, urabona mfite ubumuga bw'ingingo. Ubwo bumuga bw'ingingo mfite ntabwo nabasha kugenda ngo nsabe umuntu ikiraka ampereze, ku buryo nakora n'ikiraka cy'ubuyede ngo mbone icyo nzanira umuryango, umudamu ahaburira abana ku buryo banagira n'ubuzima bwiza. Aha ni mu rugo rwe. Ibi bice bya matera avuga ko ari by'abana be baryamaho, ni mu gihe twageze ngo nibyo bajugunye batagikoresha, yewe n'imyenda bambara ni ibishwangi. Bose bahuriza ku kuba babonye igishoro bashakisha kimwe n'abandi Banyarwanda, ari nako basaba Leta cyangwa imiryango itegamiye kuri Leta kubagoboka. Kubera umubabaro dufite, tubona n'ibihumbi 200 umuntu abibonye afite icyo yabibyaza. Nshobora kujera iteka jerikani y'umusururu hano, umufuka w'amakara, ibase y'inyanya, hani wanjye kubera imbaraga nke ndashoboye kwirirwa ngendana imitwaro, ariko byantunga. Ninjye ugomba kwitangiraho urugero, nta bushobozi pe. Ntabwo nabashije kwiga amashuri ngo ndangize kuko nagarukiye senior 1, ariko ubu ngubu narabonye uko njya kwiga hair dressing, gutunganya imisatsi no gusiga inzara, mbese bijyanye na saro, ariko nta bushobozi. Byibuze mbonye nk'umuterankunga bamfasha akanshingira nka saro, ubuzima bwakomeza. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bubafasha, ndetse ngo hari n'imirima ya Leta ihegereye bahingamo. Uyu ni Kambogo Defense, umuyobozi w'akarere ka Rubavu. Nibyo ubufasha bugakomeza, ikibazo tukaba ikambere cyo bashobora guhingamo utuboga, bamwe bamwe baranahinze bagasaba ibishyimbo, ni ukubafasha muri gahunda imishinga tukabafasha. Abashaka abishyize hamwe nka koperative tukabafasha ubushobozi buramutse bubonetse, ariko mu by'ukuri ntabwo icyo dufite ntabwo twakirimba. Niyo mpamvu tubasura cyane, icyorezo tukabaha, ariko ari ukumvikana n'ubundi gahunda basanzwe bafite bakora ajyanye n'ubuhinzi. Nubwo imirima yindi idahagije iri hariya, ariko ni buriya kubona ukabona bafite akarima k'igikoni ndetse no kubaba hafi, hari imirima yasigayeho ntabwo twafashe hose, hari n'igihari baba babyaza umusaruro, ariko no kwiteza imbere ndetse no gushaka imibereho bafatanyije dufatanyije n'abafatanyabikorwa dusura umunsi ku munsi tubunganira. Nubwo umuyobozi avuga ibi, bo barahakana bavuga ko baheruka imfashanyo muri guma mu rugo umwaka ukaba urangiye. Ni mu gihe imirimo ivugwa n'ubuyobozi bayibatse ikaba irimo gukorerwamo ibikorwa bya Leta, n'imyaka yabo bari barahinzemo ikaba yararanduwe ahari kubaka umudugudu w'icyitegererezo. Muri uyu mudugudu hatujwe imiryango igera kuri 31 yaturutse hirya no hino. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.
Ntirenganye Manuel atuye mu mudugudu wa Nyabihanga mu kagari ka Nyamagana mu murenge wa Ruhango. Uyu muturage avuga ko ngo yaje kubyara umwana ufite ubumuga. Uyu mwana agakagerageza kumuvuza mu bitaro bitandukanye ariko ngo agize imyaka 14 atarakira. Avuga ko ngo ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango bwari bwaramwemereye inkunga y'ingoboka izazifasha uyu mwana ariko ngo muri uyu mwaka baje kuyimukuraho. Arwara yarwaye ingwa tujya kwa muganga. Tumaze kujya kwa muganga sase hashika twase hashika tuzibitare yaragushye. Yafashwe afite umwaka n'amezi atandatu. Yafashwe agagara. Akibona ibisaza nyine akagagara. Kuvuga ngo nta kuntu nanjye nashakisha kugira ngo nimujyane naho ngaho byaramenaga ariko nashyira nkabibona biranga imyaka 14 afite 14 ubuzima mbere nawe kuko nta bushobozi mfite ubuzima bw'imibereho n'imibereho cyane cyane ubuyobozi bushize bagize gutya mukuru mudugudu arandika uyu mwana nyine nkanifata ingoboka nyuma yo bamukuramo temero kashize nk'imyaka itatu baramubanye ariko bari bamuhaye ingoboka nibwo natangiye kubaka hari. Uyu mubyeyi avuga ko ngo umugore we yanze kwihanganira ubuzima bw'uyu mwana nyuma ngaza kumuta yewe ngaza no kumusigira abandi bana bane kugeza amagingo nirenganya. Avuga ko ngo ubuzima babayeho ngo ari ubuzima bugoranye cyane aho asaba ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ndetse n'inshuti n'abavandimwe ngo ko bamugoboka maze ngo akabasha kubona icyaha uyu mwana ufite ubumuga nyina yamutanye. Ubwo yagize gutya arigenderanye n'abantu aramara ntarigendera tanya abana bane undi bane yaje kuba atarigendera yagenyine cyitumwe niwe yatwaye. Nirenganye Manuel avuga ko ngo yagiye yizezwa kenshi n'inzego z'ubuyobozi yuko ngo zizagira icyo zimufasha maze ngo uyu mwana akaba yajyanwa mu bitaro bya Gatagara akaba ariho avurizwa ariko kugeza na n'ubu ngo yarategereje araheba. Mu kazu gato k'akavurivundo umunyamakuru wa BTN TV yamusanzemo ni akazu bigaragara ko karinda kuzamugwira uwe n'uyu mwana we. Umunyamakuru wa BTN TV yamubajije nimba nta mpungenge bimutera ngo abayobozi b'inzego z'ibanze bagerageje kuhaza ariko ngo akanamwemerera kumwubakira ngo none imyaka irenze ibiri yarizejwe no kubakirwa nabyo ngaza kubibura. Gusa ariko avuga ko ngo hari umugiraneza waje kumuragiza inka twasanze n'abana nayo muri aka kazu gato. Iyi kungwe kwe ko nta bushobozi gundi uko nasa. Mvana arababwiye bararaje banafoto yarahepfo ariko ajize umwaka. Inka ntabwo ari yonyine umuntu wayimpaye wayindagije ngo ndebe ko nabona dushimira imboga zo kurya z'umwaka. Turahara ntakwe nabigenza. Mu buzima bugoranye cyane uyu mubyeyi yabanyemo n'umwana we avuga ko ngo kubona ibyo kurya ari ingorabahizi cyane bitewe n'uko ngo ari n'igihe abura umwanya wo kujya guhingira abaturage kugira ngo ngo abone amafaranga yabatunga n'abana. Umugore we yaje kubatana yifuza ko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango inshuti n'abavandimwe yuko ngo zagira icyo zimufasha maze akabasha kuba yabona imibereho. Buvugizi bw'uko ki gizine nti cyane cyane nkuko nshobora no kugira ngo nshobora nko kugira nkaza nkasanga inzu yamurenzeho kandi uyu nguyu urabona nawe ukuntu nawe ameze. Bamwe mu baturanyi b'uyu mubyeyi nabo bagaragaza impungenge z'uyu muturage bakifuza yuko ngo leta yagira ikimumarira bitewe n'uko ngo ubuzima arimo ari ubuzima buhangayikishije cyane. Bagasaba ko ngo akarere ka Ruhango kakora ibishoboka byose kakubakira umuturage iyi nzu itaramugaho ndetse n'abana be kugira ngo muzamufashe mumwubakire. Kandi rero murebe n'icyatuma uriya mwana yabaho. None se murabona atabayeho nabi. Ku murongo wa telefoni umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenza Alphonsine avuga yuko ngo ikibazo cy'uyu mwana bakizi ndetse ngo ariko ngo bagerageza no kumufasha. Gusa ariko yanavuze yuko ngo nimba hari n'ibindi bibazo bitandukanye uyu mubyeyi yazegera ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bukagira icyo bumufasha. Ikibazo cye turakizi. Yego. Kandi hari n'uburyo dusanzwe tumufasha. Yego. Ni umuturage uri muri gahunda ya VUP, ni gahunda ya leta ifasha abaturage kwiteza imbere. Ndetse n'umwana twaramuguje Gatagara. N'amagare tuyamuha uko rimwe rishaje. Yego. Tubasha kumuha irindi ubwo
isigaye no kugenzura n'ibiryo afite rishaje tukaba twamuhirinda. Uyu muturage ntirenganye Menweri bigaragara ko ubuzima arimo ari ubuzima bushaririye cyane bwiganjemo ikibazo cy'ubukene. Si ubwa mbere umunyamakuru wa BTN TV akora inkuru nk'izi za bamwe mu baturage batishoboye muri aka karere ka Ruhango, aho baba batakambira ubuyobozi bw'aka karere ngo bube bwabagoboka mu bibazo byinshi baba bafite. Nyamara ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango bukizeza itangazamakuru ndetse n'aba baturage iyo ko ngo bazafashwa, nyamara wasubira inyuma ugasanga bafashijwe ari mbarwa. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu mudugudu wa Nyabihanga, ndi mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.